agiye muza muri siporo kweri uza ukamanika amaguru gutya kweri iri bintu bya danje niwaza ukamanika amaguru iryame hano kuri tapi n'iki n'iki ukagejeje icyo kumanika amaguru ibi bintu bya danje mana ugasanga ntubasha kunyeganyega ntubasha kugira ikintu kurohama utubenzi n'utuki n'utubyeri twinshi katakaraje amavi ntakora inkokora ntizikora shaba yagiye muza muri siporo shaba ntiwaryama ukigira icyo ukigira ibintu byose bitaba bimeze neza ukabona kujya mu utubyeri n'iki ukatumiragura n'iki urenzaho n'utwo tubenzi n'iki ariko nibura bayirambuye shaba amaguru yarambutse umwana yakubwira ati ndananiwe nterura ugasanga reka da nawe ubwawe ntibiterura yewe ga yewe ga yewe shamuze dukore siporo muze muri ayo shamuze.